There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Urabona ibyangwa bahagaze. Murambaza iki? Umva, cyakora kuba umugore Ashaka gukenyera ukuntu binjena iwi mba Si ntabwo wowe mba wambwiye. mbimenyereye. Mba nabikubereye. Ubu nimba umugore nzabishobora. Mva njye mba namenye amapantaro, Azatwigisha. ibintu nkiriya n'ukuntu mba nakenyeye we sinzi. Mva ndebera, mva mureke mbabwe narajya kure, ndashaka kubagisha inama. Ibiki se kandi? Hano hari umuhungu haba w'umugabo wanjye, ubwo mubereye mukase. Buri mukasi. Ndi mukase, ntabwo mukunda njye mu ndingirira mu kintu Umva nkugire nzamukorera. inama, wajya ukunda umwana w'umugabo wawe, uriya ko ari we utuma uri Reka hariya. nkubwire, chérie, ntabwo mukunda biri sérieux. Mva mba nshaka kuzagira ikintu nkora ku buryo amvira mu rugo, si ibanga, kandi umugabo wa nyiraga abizi. Mwese umwangira. Azi ko mukunda. Nyine umwangira iki? Ntuse gutwaye iki? Aya arambangamira ma Umwana, n'igikungu. ntuse Umwana gutwaye w'umuhungu iki? Man. Sha, rero umwana w'umugabo. Niba ucyanga, shaka uburozi kikubireho. Shubite, meze neza, biracamo ntaribi. Twebwe muri wese tumereye nabi, impanuka ziri guhora zibaye ibisasu byawe. Ngo ubuki ubukene? Impanuka n'ibisasu nyine, bari kurasana cyane. Mwese uzaza mu Rwanda ryari? Cyane cyane ndi gupanga nyuma y'ukwezi cyangwa icyumweru 2. Ehe, utari uherutse kumpamagara se? Wabonye abandi aho ngaho? Wumve ngo ni ibibazo byinshi tu. Hari utuntu nshaka kugutuma rero uzanzanira. Ni utuhe? Icyo nzi cyo ntabwo wabura amafaranga. Ni utuhe? Ndashaka uzanzanira imyenda y'inkweto, hari n'ivarisi nshaka kuzanzanira iri igura 80. Y'amadolari harya? Jesus, iki uburozi? Kutunguye se, si uri gushaka kumukura mu nzira? Yego chérie, nshaka kumukura mu nzira, sinanamushaka mu rugo rwanjye, ariko urabizi mu rwego twigeze turoga mama nta burozi, famille urabizi nta kintu cy'uburozi kibamo. Uburozi nabukuraho, chérie? Wangishije inama, tega amatwi nkugire inama, kandi ubwo nutumva ibyo nkubwiye ntuzongere kungisha inama. Ariko reka nkubwire chérie, ntanabikunda bitewe n'ukuntu amukunda, ntabwo mukunda muri uriya rugo, ntabwo mukunda, ngenza nabukora. Gira vuba, gira vuba. Niba utamukunda, kura umuntu mu nzira. Bana we, uzakoresha amafaranga y'aho ngaho ufite. Chérie, nzagerageza ndebe kazi. Nta byo kugerageza, ahubwo mbwira ngo nzabikora. Nzareba igishoboka tu, ndebe tubikurikirane. Ntari ubwo nujya kuza uzambwira. Ariko chérie, hano abakobwa benda kunyica. Iki? Hano abakobwa barenda kunyica, nabaye keza pe. Bakwica se bakuziza iki? Nyine baba banshaka ngo kubera ndi keza nyine nabaye. Urumva rero hano mba ndi urumva chérie, umumani nyine mu yandi magambo, amafaranga gerageza tu, ariko abakobwa bo muri wese bamereye nabi ni ukuri. Njyewe icyo nkubwiye cyo ni ibyo ngibyo nkutumye, nta kindi nyine. Sawa, ntari uko ndagerageza nyuma y'iminsi ingahe ntari. Sawa, nta kibazo, nujya kubigura uzampamagare tuvugane. Ariko wumve ngo amafaranga yose yarahari baby, we humura nzaguha buri kimwe. Si ibyo se nashakaga nanjye kumbwira? Nanjye nibyo nashaka kumbwira, ubundi ibyo kumbwira ngo uzareba ibishoboka ngo ibiki, ntabwo nabishakaga. Nashakaga kumbwira ngo amafaranga arahari, bizakunda. Humura, umuryango wawe nzawitaho, nzabavugurura iriya nzu nyine, muve muri iriya nzu imeze nka za ntuza za zindi zo mu cyaro. Nta kibazo. Ese muracyagira amategura? Turayafite. Yego. Oh, umva sana ibi rero. Sawa, witeho. Sawa baby. Ariko rero nabarebye birancanga. Umva, mu mbabare, ibintu byo kuroga, mama yatwigisha indangagaciro, iwacu turasenga. Mana yanjye, ngewe ibintu byo kwica ntabwo mbashyigikiye pe, ntabwo ndimo, mu mbabarire. Uriya mwana ni uw'umugabo wawe, mukunde ureke kumwica, mbabarira. Mbaye kwambwire sisi. Mbabarira pe. Washyiramo ikintu njye nakunda. Nimba navuze ngo simushaka, simushaka. Oya. Nanjye pe, nanjye ibintu byo kwicara Ese ntabwo ko mperuka usenga I know, ibintu by'uburozi ndabizi. nkawe mu by'ukuri bita ku buryo Oya, ujya ariko kugira inama mukuru wanjye ajya kuroga umuntu, Atamwimuraga ariko. Kumuroga akamwica. Yatubwiye ko atamukunda. Nuse kutamukunda bivuze ngo Nawe wice umuntu? uzakwanga azakuroga. Ngamungira indi Nakure mu nama nzira umuntu. ko mbona mwese muri nkora iki? Umva shangubonye nkukeneye kabisa, biteze ko nashakaga ko undangira ahantu hari ubwiherero, ndumva ameze nabi nakubwe. Ubwiherero? Noneho nawe rero. Iki se? Ibaze none nicyo kintu gitumye mbagarika. Nese ibyo ni ibintu bikaze? Asha cyane ahubwo. Ibaze none ngadiru naringiyemo, nari mfite ibitekerezo bidasanzwe mu mutwe, none ngo mbagarikiye toilette vraiment. Ngaha basi mbabara, ndakwinginze. Ahubwo mujye munagira na discipline, ujye umanza ubaze te ugiye. Ndakwinginze mbabarira, sibyo? Ndangira tu, ndumva merewe nabi. Aya ngo urashaka iki? Kujya kuri toilette. Abo muri se reka nkubaze. Ko tubane toilette zina ko zihenda, ubwo urayishobora? Toilette yina ntayibone hapa. Nyine nariba inge ndiyiranja ndebe, sibyo? Mbabarira ma noneho biri kundira mu mugongo. Ubwo reka nkubwire rero. Kwa noza kwa Mutangana. Hararaguru. Ni muri ndakata cyangwa ndakomeza nambi? Uyu urazamuka gutya, niho nabonye habagira toilette idakingwa, mbese bimeze nk'ikizu kitabamo abantu. Urakata uzamuke utambike gatoya, niba ugiye kurya, niba ugiye kugura, simbizi. Ubwo dutambikane gutyo uhita uhanungira. Ngewe ngo ugende kuri toilette? Uhanungira urutoki nyine. Ibicucu biragwira. Ndi kukubwira nti uratambika gutya, urazamuka, nta mayobera ahari, ukate gutya urabona toilette. Ni toilette irangaye wagira ni ikizu cy'abanyerondo. Sorry, ni ikizu kitabamo abantu. Ngaho usaba mani, ubwo urakoze ntakundi. Sibyo? Ntabwo Nanjye ubwanjye ngiye kubikora Ntabwo nabikunze. mbyumva. Ari ukugira ngo Iwacu ntitwigeze turoga. Umva my friend. Ase Njye nawe nigeze muroga gusa. gute? Ibaze Njye ko nawe mama gute? abyumvise. Njye simushaka uriya mutipe na uriya muhungu, ntabwo mushaka. Nshaka ko agenda akampira mu rugo. Uri kujya mu mushuri agende. Ariko Umwanzuro nawufashe, uriya mwana nzamwica. gutwaye iki ko iwacu Ase ko dusenga? mba babishyushyemo bite byawe? Mumbwire. Yayanze Batamushaka, yakugishije inama. Oya, njye Reka ntabwo ndi kubyumva rwose. Icyo mpfa nawe ntabwo ugitwumva. Oya. Ngaho tugira inama nzima, Ntabwo my friend. Ngaho tubwire indi ntabwo nama. mbyumva uriya Tubwire. mwana Ariko inama Ari yiyi, kugira inama ngo- yiyo, inama Ibiryo yiyo. arya urabihaha, urahaha isabune yoga, hari iyo ugura. Waretse umwana akaba mu rugo? Afite ubundi buryo Wanjye amubangamiye. arambangamira mwana. Wapi, njyewe nimba mfite abana bangahe nawe akazamo ibiryo, urabona ukuntu ibintu byahenze. Niba byarahenze si uhaha, wambabariye Kuba hasi koko. ntabwo maha, njye Ushaka ntabwo maha. gusenya. Reba turi iwacu ntituribonera abagabo, uragira ngo zavuge ngo dore Aya mwana akujya ngo baba ngo n'abavukana ngo barahukanye. Ko mfite umukobwa wa kino ibintu kandi biriho umwana w'umuhungu azi ko deshe batavukana no kuri nyina, wenda ntukite ngo nuko bavukana kuri se. Uzi ko ashaka guca inyuma wa Wowe ujya kino utoza abana agatereta gusenga. agakobwa kanjye ugasanga Wowe ujya bakajya. utoza abana gusenga, urumva? Ntabwo Ntabwo ari uko twakuze mu mushaka. rugo dusenga. Nanjye Njye ngiye ntabwo ndi kubikora kumwe kuko namwe. nabikunze. Ntabwo ndi kumwe namwe, birabareba. Umva nkubwire, wowe rekana n'uyu nguyu. Ese ubundi kankubaza, niba twe babiri turi kumvikana ku kintu kimwe, uyu nguyu araza kwivanga mu biki? Si we mukuru? Umva nkugire inama ahubwo. Hari umuntu nzi afite icyiswe uburozi, kuba umuha gato ako kanya bikaba byarangiye. Wow, ako kantu. Uwo muntu ari he? Turaturanye hariya, nahita muhamagara kuri phone tugahura. Ariko rwi Ako rwireka nkubaze, ntabwo twavuganye umbwira ko uri muri USA? Nyine muri. Aha se ni muri USA uri? Njyewe ntabwo nkunda iyo mikino yawe, ntabwo nyikunda. Ntukazajya umenyera, uri kumva? Ntukazajya umenyera nawe ngo undi iyo mikino yawe uri kunzanaho nta n'isoni. Ese habaye ikihe Njyewe kibazo? Ntukambeshye. Wambwiye se kuri warambwiye ngo uzaza, ngo uzaza ungire neza, ngo famille yanjye ngo uyihindure. Uhindure iki? Famille yose. Uyihindure iki nyine, famille yose? Ubu se hano uvuye ni muri WC? None se Uvuye muri WC kandi ngo uri muri USA. None se urumva bidahuriranyije nyine? Iyo mikino ntabwo nyikunda. Ahubwo chérie. Ntabwo. Mwiyame. Umva nawe, ahubwo nkwiyama ari we natazagukubita wa Chérie, mana ahubwo yanjye. mwiyame pe. None se unsanze muri WC? Ubu shabu nagukubita, mana. Guki? Ariko ubundi wowe bite byawe? Nose twavuganye mbwira kuri? Njye twavuganye ngo ndi muri Ibyo WC. wemeye kunzanira bimereze hano, bishyire hano. Nese aha turi Bimereze. ni aha turi ni he? Uvuye muri WC. Nyine WC. Uri mu kihe gihugu? WC. Iki gihugu urimo ni icyayi? WC ariko he. Hehe, ntunzaneho umujinya, ntunzaneho umujinya. Hano muri gutonganira Wewe murahari. wewe se bite byawe? Ndetse ndumva mwatukanye ngo bavuye muri WC, ngo muri ki, muri gutukana se mupfi? Umva rata nkubwire, sibyo? Uyu mukobwa njyewe arimo aranzanaho ibintu by'induru, kandi naramubwiye ngo njye ndi muri WC, ndi muri WC. Ahubwo we yumva ngo ndi muri USA, kandi njye namubwiye WC. Urumva atari igicucu rata? Wari uri muri WC? Noneho mubwira imigabo n'imigambi n'ibyo nzamugezaho, wagira ngo ndi muri United State kandi ndi muri USA. Nako ndi muri USA. Rero mwatonganye, muravuga ahantu hose, murajajwa. None njye naragize n'ikibazo n'ikintu mwatse. Erega reka mbanze Ese basi nkubwire. mushaka kurwana? Umva nyine Bayateri murwane se basi. Ako ubundi noneho aka kajajwa ko kaje mu biki uko Oya, nawe kimeze kino ndakajijwe cyo ndikumva mwegeye muri gupfa ibintu by'ubugoryi. WC. WC. WC ntabwo ari Ubu USA. ngubu igihe cyose tumaze tuvuganaga urimo hano. Nyine. Urimo hano. Birakureba. Nkaba narakumvaga Ese se? birakureba. Kandi hano ari mu rugo nkaba narakumvaga. Ibyo se birakureba? Mbarasi subizi ko agasore katirariye katarongora inkumi se? Nanjye yo nari namwiraririyeho, nashaka yiyahura sike.